mana mana uri mana mana ewe mana uri mana nyamana Eliya yarakubonye Enoke yarakubonye nanjye narakubonye uri mana nyamana Haleluya Imana ishimwe muri yuzuye umwuka warabangura Imana nyamana Dawidi we yuzuye umwuka warabivuga neza ko Imana yacu niya Haleluya Mana yacu niya wavuga imirimo y'Imana wavuga ko Imana igira neza bwakwira bugacya bukongera bugacya ngo nejo bugacya niko Theo yuzuye umwuka wera aravuga kandi Imana yacu ihabwa icyubahiro muri Imana nyamana mureke mbabwire Imana tuvuga ari benshi bayibonye Imana tuvuga yagiye ikora imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu kandi Imana yacu ni akoko igikora ibintu bikadutangaza gakora ibintu kumva birakurenze Imana yacu ihabwa icyubahiro ngo ndetse ngo Enoke yarayibonye ubwo yarayikereye Dawidi yarayibonye ubwo yariyo hirya aragira umukumbi aragira inama Imana iza kumwiyereka rangije ngo umugaragu w'Imana ngo genderere iwabo aravuga ati yangaha naje gutoranyamo ufite umutima Imana yishimira Imana yacihabwa icyubahiro ngo ndetse ngo icyo gihe ngo umugaragu w'Imana ngo bamuzanira babandi bameze neza babasore bashitse babandi bateruye ibyuma riko umugaragu w'Imana yavuga ngo muri abo bose ngo nta n'umwe Imana yishimiye Imana yacihabwa icyubahiro kandi Imana yaciganze ngo arangije aravuga ngo mbese nta wundi ngo papa waravuga ngo hari akandi yo hirya Haleluya Imana yacihabwa icyubahiro ngo maze umugaragu w'Imana aravuga ntabwo tujya ku meza ataraza Haleluya nje kukubwira ngo ibyawe byapfuye Imana igiye kongera kubizura ibyawe byananiranye hari Imana igiye kuza kubizura ibyawe byanze hari Imana igiye kuza kubitangira nubwo wabonaga nanzira Imana ni Imana ukabona ni imisozi ndetse imbere yawe ukahabona inyanja nje kukubwira hari kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwase mu gitondo impundu zikavuga nje kukubwira ngo hari Imana igiye kuza kubibirindura nubwo wabonaga byararangiye aho ni Imana igiye gutangirira ikora ahantu ubona nanzira ahantu ubona byaranze ni Imana igiye kuza kubishirira ku murongo Imana yacihabwa icyubahiro nukuri ntabwo ari kubizahora nikumva ijambo ngo ntabwo ari kubizahora Haleluya ntabwo ari kubizahora Imana ishimwe mazina yanjye nitwa Bijuru Alliance ndi umukristo Haleluya icyo nicyo kinera kwishima ntabwo nzano ngahangiye mvuga ngo nsengera muri iri dini ibyo ngibyo ni amadini ni destination zo kwisi ariko reka mbabwire igikuru no kuri umukristo icyo ni Imana ishaka ndetse ni nacyo Imana yemera Imana yacu yabwe icyubahiro narimba kumbuye cyane reka mfate umwanya nshimira wowe kandi subscribe ukadushigikira ukaba umwe mu baterankunga ba Family Alliance Official Imana igikumpera umugisha nawe utarakora subscribe ndakubwira ngo uyikore kugira ngo ibiganiro nk'ibi byivuga bitumwa bitazajya bigucika ubuhamya ijambo ry'Imana binyura kuri Alliance Official bitazajya bigucika nukuri kw'Imana Fani nshimiye abantu bose badukurikira bakaduhamagara bakatubwira ngo mukozi w'Imana turabakunda nukuri ko Imana dukunda abantu baduhamagara tugasengana batubwira ati Imana dushimiye n'abantu bagenda bakatubwira ati ibi bintu twasenganaga bimeze gutya ariko Imana yahinduye amateka dushimiye abantu bavuga ijambo ry'Imana nukuri kw'Imana njyewe n'abantu bose bo kuri Alliance Official ndababwiye ngo God bless you Imana ibahereze umugisha ndabakunda cyane ndabakunda nukuri kw'Imana waba udukurikira uri muri Uganda waba udukurikira uri muri Congo waba udukurikira uri mu Rwanda waba udukurikira ahari hose uherereye wumve ngo tuguhoza ku mutima turagusengera cyane turagusengera ndetse nawe wifuza kuduhereza ikiganiro wifuza kuba waza imbere ya kamera za Alliance Official ukavuga ijambo ry'Imana ukaduhereza ubuhamya Alliance Official irahari ku bwanyu irahari ngo twamamaze ubwami bw'Imana irahari kugira tuvuge gukomera kwayo uhawe ikaze
hano ntabwo dukumira, imiryango ihora ifunguye, turi umuryango kandi urugo ni urugendwa. Rero wifuza kuduhereza ikiganiro, wifuza kuduhereza ubuhamya, wifuza kuduhereza amayerekwa uba watugizeho, ni karibu cyane. Imana ibahereza umugisha. Tugiye kuganira amagambo y'Imana. Murabizi neza hano tuvuga ijambo ry'Imana, tuvuga ijambo ry'Imana, tuvuga hano ngaha ijambo ry'Imana, tugatanga n'ubuhamya. Njyewe ugiye kubagezaho ijambo ry'Imana mumaze kumenyera, ariko mbere na mbere mureke tubanze dushime Imana yaturinze, dushimire n'Imana iba yaduhaye aka kanya ko kugaruka imbere yayo. Ntabwo biba byoroshe, tuba turi muri gahunda nyinshi, niyo mpamvu tugiye tubahereza ibiganiro bya buri munsi. Hari izindi gahunda tuba turimo, iz'amasomo, iz'umuryango, izo kwita ku nshingano z'abana. Ni ukuri ko Imana ijya ibamera umugisha. Mureke dusenge. Uri Imana yacu, wavuganye natwe kuzaturinda, iryo ni isezerano waduhaye, kandi ntabwo ujya wica isezerano. Icyo nicyo tugukundira. Nushimwe yuko waturinze, ukaturindana n'abawe, ukarinda ababyeyi bigakunda, ukarinda abapapa bigakunda, twese ukaturinda. Izina ryawe nirishimwe. Ntabwo icyubahiro Mwami, amamara kuko uri uwera, amamara mu bisi bose bavuga imirimo yawe, kuko imirimo yawe irahambaye, imirimo yawe irahambaye, imirimo yawe irahambaye. Muri byuzuye mwuka nkomerutse kukubona ngo wongere ugaruke. Mwami duherutse kukubona, turi kukwinginga ngo wongere ugaruke. Ezi imitima yacu Mwami tubabarire, ibyo twagendeyemo byose utubabarire mu izina rya Yesu. Nyemerera icyubahiro cyanjye kibure, hagaragare gukora kwawe. Icyubahiro cyanjye gishirwe hasi, icyawe kizamurwe. Womora imitima y'ababaye, womora imitima y'abarengana, womora imitima y'abadafite shinge na rugero. Uduhereze ibihumuriza. Bana natwe tugiye kumva ijambo ryawe, ndetse rishinga imizi mu mitima yacu, mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kuganira ku magambo y'Imana. Haleluya. Imana yacu yabwa icyubahiro, ngo Yesu aturisha inyanja. Haleluya, haleluya. Ngo nuko biri muri Luka ibice 8 umurongo wa 22. Mutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu aturisha inyanja. Nuko ku munsi umwe yikirana mu bwato n'abigishwa be, arababwira ati twambuke tujye hakurya y'inyanja. Baratsuka, bakigenda arasinzira. Mu nyanja hamanukamo umuyaga urimo ishuheri, ubwato bwenda kurengerwa n'amazi bajya mu kaga. Baraza baramukangura bati databuja turapfuye. Akangutse acyaha umuyaga n'amazi, yihindurije birohosha habe tuze. Arababaza ati kwizera kwanyu kurihe? Nabo baratinya barumirwa, baravugana bati mbega uyu ni muntu ki utegeka umuyaga n'amazi bikamwumvira? Haleluya, haleluya. Ngo mbese ngo ni muntu ki utegeka umuyaga umuyaga, haleluya, n'inyanja bikamwumvira? Ngo iyo miyaga yose niwe uyihagarika, iyo avuze ngo tuza byose biratuza. Iyo miyaga yose niwe uyihagarika, iyo avuze ngo tuza byose biratuza. Iyo avuze ngo tuza byose biratuza. Haleluya. Iyo miyaga yose niwe uyihagarika, iyo avuze ngo tuza byose biramwumvira. Akangutse ngo acyaha umuyaga. Haleluya. Iki ni igihe abigishwa ba Yesu bari kumwe nawe, ngo barangije bari mu rugendo rw'ivugabutumwa, ngo bari mu bwato, ngo baragenda bajya mu bwato. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ngo mukigera mu bwato, Imana ngo irisinzirisha. Haleluya. Ratari igihe Imana ijya imera nkaho yisinzirije, kugira turebe imirimo y'Imana, kugira nayo irebe gukomera kwacu ahantu kuri, kugira irebe yuko gutabadwa kwacu aho kugarukiye, kugira irebe yuko kwizera kwawe wa mubyeyi we aho gushingiye hari igihe ibikora ikisinzirisha, kugira ibone imbaraga zawe aho zishiriye. Imana yacu ihabwa icyubahiro, kandi Imana iganze mu mitima yacu. Ngo maze ngo Yesu gamera nkaho yisinzirishije, ngo barangije baragenda, ngo bageze hagati mu nyanja. Haleluya. Ngo umuyaga uraza, ngo haba ishuheri ryinshi, ngo arangije ngo babura uko babigenza. Wibuke kimwe ko aba bantu bari mu bwato,
bari bamenyereye kuroba, bari bamenyereye gutwara ubwato. Ndagira ngo nkubwire, hari igihe ubwenge bwacu bubura. Haleluya! Amashuri wize akaba imfabusa, ubwenge ufite ukabona nta kintu buri kugufasha, kuvuga ati noneho Yesu ndaturije imbere yawe, gukora kwawe bari ko kuganza, imbaraga zanjye zibure. Imana ishimwe ngo barangije ngo habayeho umuyaga mwinshi ngo ni ishuheri, ngo baragenda bibayobeye, ngo bakomanga kuri Yesu. Imbaraga z'Imana reka ziganze mu mitima yacu. Haleluya! Reka kwizera kwacu kuganze, usendere kugera hejuru. Haleluya, haleluya. Ngo rangije ngo baragenda bakomanga kuri Yesu, baramubwira ngo mwigisha byuka, bintu birakomeye. Haleluya! Nkuko nemiri iyi minsi kumubwira ngo mwigisha we byuka, minerivali y'abana yabuze, mwigisha we bagiye kunsora mu nzu, mwigisha we ukode bunda habi. Haleluya! Timwigisha we. Haleluya! Urubyaro rwaranze, ati mwigisha we byarakomeye, mu rugo rwanjye ruri gukinga babiri, ati mwigisha we igihe cyose nigiye mashuri yabaye imfabusa, kazi karabuze. Bati mwigisha we, baragenda baramukomangira. Haleluya! Ngo ahantu yari ameze nkaho yisinzirishije. Haleluya! Ijambo ry'Imana ndarikunda cyane, ngo ijambo ry'Imana nibwo buhanuzi butavangiye. Ngo arangije ngo arahaguruka. Haleluya, haleluya! Ngo arangije ngo cyaha umuyaga, ngo inyanja iramwumvira, ngo ndetse inyanja ngo iramwumvira rwose. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya! Ngo akangutse cyaha umuyaga. Reka nkubwire, Imana ikanguke ku buzima bwawe, Imana ikanguke igira ibyo igucyahira, Imana ikanguke. Iyo nyanja isa nkaho yakwibirinduriyeho, Imana ikanguke igucyahire, gucyahira abadayimoni, gucyahira abadayimoni b'inzara, igucyahira abadayimoni b'ubukode, igucyahire abadayimoni batuma udatera imbere, igucyahira abadayimoni batuma abana bawe baba banyuma, igucyahira abadayimoni batuma udakora ukwe nk'abandi. Amen. Naje kukubwira ngo hari ibyo Imana igiye kugucyahira mu izina rya Yesu. Hari ibyo Imana igiye kugucyahira, ngo barangije ngo inyanja iramwumvira, ngo umuyaga uratungana rwose. Amen. Ngo barangije barabazanya. Haleluya! Ndagira ngo nkubwire, bagiye kubazanya rata, bagiye kubazanya ngo mbese Imana yoriye bahehe. Amen. Babigishwa barabazanya, mbese uriya muntu ninde? Amen. Ucyaha umuyaga ukamwumvira, agacyaha inyanja zikamwumvira, ibintu bigasubira ku murongo, uyu ninde? Amen. Nkuko nawe bagiye kubazanya, mbese uriya muntu yasengeye hehe? Ati duherukana, ibintu byaramucanze, duherukana yirwa ku musozi azerera. Haleluya! Ati duherukana ahora mu kenda kamwe. Bagiye kubazanya, bagiye kubazanya ahantu wasengeye, bagiye kubazanya ukuntu wowe n'Imana mubanye. Imana ishimwe, ni ukuri ko Imana mureke mbabwire. Hanyuma ya zeri irakora, yewe hanyuma ya zeri irakora, nukuri hanyuma ya zeri irakora, mubyeyi hanyuma ya zeri irakora. Erega iyo Mana dusenga ntabwo izadutererana, erega iyo Mana dusenga ntabwo izadutererana, erega iyo Mana dusenga ntabwo izadutererana. Njye kubwira ngo iyo Mana usenga ntabwo izagutererana, iyo Mana wiyiringiye ntabwo izagutererana, iyo Mana wisunze ntabwo izaguteza abantu. Iyi Mana twamenye igize ikaduhagararira aho abantu badashoboye guhagarara, ikakubwira ngo mwana wanjye nkuri imbere, ahataringaniye nzaharinganiza, inzugi z'ibyuma ngo nzazihondagura. Haleluya! Ngo kandi ubutunzi bwacu yabubitse ahantu hatagezwa. Haleluya! N'ishishiri n'inzige hose, aho niho ubutunzi bwacu buri. Tugiye gusengana Imana, ariko wumve mu mutima wawe usubijemo icyizere, wumve mu mutima wawe wongeye kugirira icyizere Imana.
Imana ikura ku cyavu kicazanya n'abakomeye. Ndi umuhamya wo kubihamya ko Imana yacu ni Imana igira neza, ni Imana izi ikitamurura, Imana izi ikatuvugana natwe, ikaduhereza ibihumuriza. Ngo mwana wanjye, aleluya, nubwo igihe cyaba kibaye kinini nzagutabara. Kavugana uti mwana wanjye, nubwo imyaka y'uruzerero yaba myinshi, ariko igihe ni iki? Igihe ni iki kugira Imana ibyuke igira ibyo yagushyahira. Nubwo Imana wabona gisa nkaho yisinzirishije, ariko iki ni cyo gihe cyawe cyo gukorana nawe. Iki ni igihe cyawe cyo kubyukana nayo. Iki ni igihe cyawe cyo kuvuga ati Uwiteka we, ukamukomangira. Yiteguye kukumva nubwo waba waragiye kenshi ukagwa, ariko komangira Imana yiteguye kukumva. Yarangiza ikabyuka ikagucyahira umuyaga, inyanja ikamwumvira, n'umuyaga ukamwumvira. Imbere yawe bisa nk'imisozi kazi kabisiza. Uri Imana yacu, uri Imana yavuganye natwe. Ijambo ryawe ry'Imana riratubwiye ngo ukangutse ucyaha umuyaga, nyemerera ukanguke ugira ibyo ucyaha hagati mu ruhande rwacu, hagati mu ruhande rw'abadukurikiye. Nyemerera ubyuke ubacyahire ibitavuga Imana ku buzima bwabo, ucecekeshe badayimoni bose, ufate miri ibitavuga Imana byose. Faya mu izina rya Yesu, icyubahiro cyacu kibure, hagaragara imbaraga zawe, uhaguruka utegeke mu izina rya Yesu. Tegeka rimwe gusa birakumvira, tegeka rimwe gusa. Mwami, ntabwo dusenga nk'abikebagura, ahubwo iyo dusenze uratwumva. Kandi nta sengesho ry'umunyagara imbere yawe. Sengera ubwoko bw'Imana budukurikiye. Kristo abagiye kure bakabivamo bitewe no kuba ari bananiwe gutegereza, ubahereza imbabazi zawe mu izina rya Yesu. Ndetse nabo uhaguruke ubacyahire, kuko uri Imana ishoboye byose. Kandi wasezeranyije natwe isezerano, utubwira ngo nza, iyo nza turayifite. Yikure muri nza ushire muri ndabikoze, mu izina rya Yesu rifite imbaraga. Amen. Turabakunda cyane. Amen.